munsi ndimo ndaburanira uburenganzira bwanjye bagahita babihindura ngo yagoyazanye ivangura kuki hatarebwa icyateye agahinda kanjye ko numu mu mategeko birimo mu itegeko shinga ry'u Rwanda birimo ko mbere yuko harebwa victime cyangwa uwakorewe icyaha agomba koneza ese byatewe n'iki kugira ngo uwo muntu abe yakora icyo cyaha runaka kuki ibyo byo bitarimo kurebwaho hakarebwa ibyo na amagambo navuze kuki hatarebwa agahinda k'ibyo natatse imyaka ine yose ariko kuki mwikunda mane kuki mwamwumva abantu bakwiye kudukomeretsa imitima twebwe twebwe tukabitura ngo kudahwana nabo ndabisubiramo umuntu wese uraho mu mujyi wa Kigali uziha kwataka izina yago nzamwataka double abonye hari uwitwa Scovia urimo kumenyera na Scovia ari kamwe gasopo umuntu witwa Scovia baramwogeje nawe ariyogeza reka mbivugira nabwo akuye kuza kumbwira amagambo nkoresha kabyerure hano nzakwataka double kandi aho wageze unyataka nanjye niho nzagera niba winjiye mu muryango wanjye nzinjira mu muryango wawe nibiba na ngombwa hagira ibikujyaho niba rero udashaka ko ibyo bintu byose bikubaho nabonye hari uwitwa Scovia urimo kumenyera na Scovia ari kamwe gasopo umuntu witwa Scovia baramwogeje nawe ariyogeza reka mbivugira nabwo akuye kuza kumbwira amagambo nkoresha kubera ko ejo bundi abonye atangiye kugira abasubs atangiye gusara kubera ko atazi ibyo naciyemo none se we azi ibyo naciyemo arabizi azi ibyo naciyemo azi ibyo nakorewe n'abo bantu arimo kumbuza kwinjira mu miryango yabo arabizi azi ibyo bankoreye nabanza ajye gushaka ibyo bankoreye abone kuza kumbwira ngo nimpagarike kwinjira mu miryango kuko abo bantu ninjiye mu miryango yabo nabo binjiye mu muryango wanjye kwa data na mama binjirayo niba bishaka ndabizana umuntu yitata akavuga ko generali ngo ibintu basobanura ngo babisobanurana ubwo uwo nguwo we ntagafite amagambo mabi yakoresheje se umuntu yazana kugize yumva ko akwiye kwibasira twebwe ngo dufite amagambo ari kuri BNB ntabwo yakoze ikiganiro avuga ko aba generali ngo come on ntabwo nahunze nk'uko abo ngabo barimo kubivuga gusa abanyarwanda bari Kampala abanyarwanda bari Nairobi bose batuye barahunze njyewe nakoze statement kuri Twitter abantu batangire bamenye ko Instagram na Twitter ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitarimo Facebook banabimenye reka mbivugire muri iki kiganiro bamenye ko ari njye ukoresha izo mbuga bananditse hariya ni njye uba wabikoze uretse bihisha mu dukonte tutari utwabo bakaza bakagira ibyo bapostinga ariko njyewe ni njye uba wabipostinze rero na postinze ku munsi weje na postinze mvuga ngo I am really sure ko ukuri kuzatsinda mu izina rya Yesu sinavuguruza urwego kuko ndarwubaha ariko kuri kuzatsinda kandi muzabibonesha amaso yanyu mu izina rya Yesu sinahunze igihugu ahubwo nahunze agatsiko big energy stand up so ibi rero nabyanditse ni nka hari cyo gisubizo nshaka kugwa kano kanya ngiye urwego rw'ubugenzacyaha ribu ndarwubaha nubaha inzego za leta aho ziva zikagera sinshaka kuvuguruza umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha nka murangira sinshaka kumuvuguruza ngo nze mvuge ngo ibintu yavuze ngarabeshya ngo ibintu agize gute ariko nzi neza yuko ukuri kwanjye mpagazeho nzakomeza nkuhagarareho sinzigera nkuvaho handitswe ko nari nkurikiranyweho ibyaha biremereye yego ibyaha biremereye mu Rwanda tugira ni ibihe si ukwica icyo si kiri mu byaha bya mbere biremereye u Rwanda tugira no kugambaniye igihugu nagambaniye ikihe gihugu nagambaniye nde ni uwuhe muntu nagambaniye mu gihugu ku buryo bavuga ngo hari aho nagaragaye ngambanira igihugu urahafite hari umuntu nishe ibyo byaha biremereye rero bivugwa ari nabyo byatumye ntashaka kuvuguruza umuvugizi wa ribu kugira ngo ibyo byaha biremereye nkurikiranyweho hakomeze hakorwa iperereza kandi koko hazarebwe ko ibyo byaha biremereye byanditswe bikurikiranyweho ibyo byose nibyo na mpamvu nanditse iriya posti ndavuga ni bizarangira ukuri kugaragaye ukuri kw'ibyo naburaniraga cyangwa mburanira kurimo kurashyirwa ku ruhande hakagaragazwa izindi kesi ariko nge nzakomeza ngume kukuri n'uyu munsi ndacyavuga ko ikoreshwa nabi ry'imbuga nkoranyambaga kwangiza amazina y'abantu kuri social media ubwicanyi bwahinduye isura busigaye buri kuri social media bukitwa gatwiko na showbiz ibyo ndashaka ko bihagarara niba abo bantu bumva narabakoreye amakosa narabavuzeho mugende mujye ku macano yabo hariho ibiganiro birenga 80% mujye kuri cyano yitwa MIE
mujye kuri channel yitwa Isimbi TV, mujye kuri channel yitwa GB Rwanda, mujye kuri channel yitwa Dynamic Show, mujye kuri channel yitwa 3D TV. Ayo na amacano yose yanyujije ibiganiro birenga mirongo ingahe bikizina ryanje bansebya. Uyu munsi ndimo ndaburanira uburenganzira bwanjye bagahita babihindura ngo yagoyazanye ivangura. Kuki hatarebwa icyateye agahinda kanjye ko no mu mategeko birimo, mu mategeko birimo, mu itegeko nshinga ry'u Rwanda birimo ko mbere y'uko harebwa victime cyangwa uwakorewe icyaha agomba kuneza ese byatewe n'iki kugira ngo uwo muntu abe yakora icyo cyaha runaka. Kuki ibyo byo bitarimo kurebwaho hakarebwa ibyo na amagambo navuze? Kuki hatarebwa agahinda k'ibyo natatse imyaka ine yose kugera aho murizwa mu nama n'uwitwa Sabe Irene na Cita? Twahurizwaga mu nama kubera ibyavugiye muri iyo nama byari ibiki? Twahujwe mu nama n'uwitwa Commission wa FPR Inkotanyi witwa Francine Havugimana aduhuriza igikondo kwa Rusigiro, ari kumwe n'abandi bantu batandukanye, si ngombwa kubarondora hano, ariko ngo niwe wari wadutumije. Nejo bundi muri 2022 mu mezi abanza, I think natari 2021, abantu bazi ikozanyaho ryanjye na Sabe na Irene na banda bo bose bagende bareba leta babona amatariki kuri Instagram ya Irene, kuri Instagram ya Sabe, bagende bareba itariki bapostinge amafoto yanjye nabo turi kumwe bavuga ngo twiyunze, bagende marabibona muri arishibe kuko nge nabyo nigize posting nibyo na poste narabisibye. Yewe natangiye gutotezwa guhera 2019 nkora muri radio DC, icyo gihe abitwa bakazunguka bose bari mu banotezaga ba Decat, bari mu banotezaga bakasuku, bari mu banotezaga bamwe bagenda bahinduka nkuko kasuku yamaze guhinduka, murabibona mwese. Abo bose banangiye 2019 bakajya bansaba amafaranga kugira ngo bagire ibyo banyandikaho nkabyanga. 2020 mfinga Yago TV show baravuga bati no nago bizakunda, uyu ngagiye guseba twamutanze online nago byakunda. Abo bose rero wibuke ko ngiye uyu munsi mbarirwa mu bintu bibiri, mbarirwa mu itangazamakuru n'inkuru zandikwa ngo umunyamakuru akaba n'umuhanzi, ibyo nabyo nimukabyirengagize. So ntabwo nagiye kwataka cyangwa ngo mvuge ku bantu boroye inka mu karere ka Rutsiro cyangwa hehe, natatse abantu bo mu muziki, nataka n'abantu bo mu itangazamakuru kuko bari mu bandwanyije. Sindi bwibuke, ushobora kutibuka itariki neza ariko nahamagawe n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu mpamagarwa n'uwitwa Afande Kalimba, niwe wamfite ikirego cyanjye, Afande Kalimba Fuste. Hanyuma abafata telefone yanjye amaze icyumweru muri ribu, ubwo bwambure ahantu hose barabugura, amaze gushaka ubwambure ahantu hose nk'uko watanze ikirego yari yabivuze, bansubiza telefone yanjye barambwira bati ikirego cyawe turabona kidafatika, bigaragara ko hari izindi mpamvu zibyihishe inyuma taramenya, ariko iperereza riracyakorwa. Ubwo we yari yavuze ko ngo namukangishije ko nzashyira hanze ubwambure bwe, bafata telefoni barashaka ubwo bwambure, amafoto n'amavideo byose barabibura, kandi urwego rw'ubugenzacyaha ribu bufite sisiteme yo kugarura amashusho n'ayasibwe, byose barayashatse barayabura. Ubwo se nkitangira Yago TV show ntiyari bamwe bitwa ba Decat bavuze ko ngiye kwandagara ko nta kintu nzageraho, ariko uretse ko bo batari mu gihugu nyine bagafatanya na bagenzi babo bari mu gihugu. Nyuma y'uko ngo Decat avuze ko ngiye kwandagara nta kintu nzageraho, nahise nataka 2020 mu kwezi kwa kangahe nari maze kubona Silver Buto, icyo gihe uwitwa Murungi Sabe watangiye kunyataka na bagenzi be barimo abitwa ba Philippe, icyo gihe nabo baba bari kuri YouTube, abitwa Baraki nabo bari baraho kuri YouTube, nabo bari bafite icyitwa ngo niba ari Transit Watt yakoreraga umuntu uri muri diaspora, yahoraga yimuka ava mu biganiro bimwe ajya mu bindi, ava kuri cani imwe ajya kuyinda, agira guta bifatanye no gukorera RBA. Abo bose bari mu bandwanyije bavuga ko ngo aribo bami ngo ba YouTube, ngo bageze kuri YouTube mbere ibiki, ariko ibyo byose ntabwo byize binci intege. Niyo mpamvu ejo bundi navuze ni abo bose bagize uruhare, baba barigize bagira uruhare mu kundwanya, bose ngomba kubavuga kuko nabo barandwanyije. Ariko uyu munsi mfugani mba mbona agahinda kanjye katakatumvuga, ahubwo bagahita babinyegereza ahandi, bagahita babishyira ahandi bashaka ngo ngaragareho ngo ibyaha biremereye ngo ntabwo bizakunda, ntabwo bizakunda. Iteka ryose nabayeho nshaka gushyira hamwe nabo tugateza imbere igihugu, bo bakabyanga. Djihadi uwo mugabo sinigeze muvugaho mu biganiro byanjye ibyo ari byo byose, mugende mushake ibiganiro byanjye guhera 2020 kugeza 2024.
uwo mugabo afite ibiganiro byinshi yakoze yica izina ryanjye ariko mugere mushaka ibiganiro nyi guhera 2020 cyangwa guhera 2019 n'umunani ndi muri radio dis munze nta hantu namwe nigeze muvuga ariko guhera 2021 uwo mugabo we yatangiye kumvuga yatangiye kujya akora ama live avuga ko ngo ntera umwaku hari live ye nanatanze ikirego muri libu barayifite bagende bare muri andishive barayifite aho yakoze live ya Instagram avuga ko ntera umwaku avuga ko ngo mfite uruhare mu mpfu z'abahanzi batandukanye bagiye bapfa mu Rwanda avuga ko nishe DJ Mira mfite ukuboko mu rupfu rwa DJ Mira avuga ko mfite ukuboko mu rupfu rwa Bravani arabivuga neje ubundi hari live yakoze avuga ko ngo turoma yange ahereye ngo ku rupfu rwa Bravani avuga ko ngo nakoresheje ikiziti kiganira arapfa avuga ko nakoresheje ikiganiro runaka buryo agenda arambura abantu nyuma yaho yumva ntibihagije ahita avuga ko ngo nishe ngo umuvandimwe wanjye ngo twabanaga ngo ninge wamwishe ngo ninge wamutambye kuzimu ngo kugira ngo ngire FM witwa muri gosamu umwana twiganye twakuranye ndasheshekka ngo azana witwa Brenda aramwicaza avuga uburyo ngo namuteye inda nkamwihakana arazana Brenda aramuga ati shyira hanze amajwi ya Yago byose ndakomeza ndaceka cheka ntiyamuzana rimwe ntiyamuzana kabiri ntiyamuzana gatatu akajya akora ama space kuri Twitter akajya avuga uburyo ndi umwicanyi uburyo iwacu ducumbikiye abicanyi uburyo papa ari umwicanyi uburyo mu rugo hari abantu ngo bishe ngo umuntu ngo kesi kabikiriyo uburyo ngo nagiye gufata abo bantu ngo kumupaka ngo nkabazana nkabinjiza ngo yavuze ibintu byinshi cyane kugeraho iyo nza kuba nari umuntu wihangana wenda ashobora kuba nari ngo kwiyahura cyangwa se nkaba gira gute icyo giye akora iyo live namutangiye kirego muri libo baragifite bamaze kumufata baramamagara bati ngwino hano ndagenda ndeba kesi maze kureba kesi barambwa bati rero kirego cyo tugiye kugeza muri parike ariko se ko yasabye imbabazi akemera ko atazongera kukuvugaho ubu ngubu tumufunge kandi yasabye imbabazi ndavuga ni se kuko yasabye imbabazi uwari ufite ikirego cye ati rwose yasabye imbabazi yago yasabye imbabazi kandi yatakambye yavuze ko kumufunga atari cyo gisubizo avuga ko atazongera kuvuga ndavuga ne nicyo nifuza n'ubundi nuko atakongera kumvugaho nakora ibimuteza imbere ngiye wandike kuva icyo gihe Djihadi niba yarashyetse yaceshetse nk'ukwezi kumwe cyangwa abiri arongera agarura uwitwa Brenda aramwicaza bashyira hanze ngibyo bavuga baravuga kuko baranyicarira avuga uburyo data ari umwicanyi avuga uburyo nanjye ndi umurozi avuga uburyo avuga ibintu biri ku izina ryanjye no ku buzima bwanjye igihe rero cyari kigeze kuko nabonaga ko urwego rw'ubugenzacyaha ribu ibi byaha byo kuri social media babidebekeye I'm sorry to use this word igihe cyarageze ndavuga ko niba umuntu ashobora gukora ikiganiro cya mbere icya kabiri icya gatatu icya kane icya gatanu naramutangiye n'ikirego icya karindwi icya munani n'icya cumi space nyinshi live nyinshi uyu muntu akaba adakurikiranwa n'amategeko aho bigeze hagiye kuba icyitwa self defending nayo ngiye kwirwanirira ngiye kwirwana aho mvugisha ukuri ibyo biriya bitero byose mwabonye kandi tukiri aho ntabwo nzigira mpagarika kumugabaho ibitero mu gihe atarahagarika kuvuga izina ryanjye atarahagarika gukora ibiganiro ngo avuge izina yago atarahagarika gukora ibiganiro ngo avuge ngo wa muyoyomye wanyu ngo wa munwari umugi ngo wa munwari itabi ngo wa undi wasaze ngo wa musazi abizi ko afite akaboko mu gushaka kundogesha abizi neza ko umwana batumye ngaza twari umusatsi wanjye bari connected cyane bya hafi nanjye nemeye gukora nk'ibyaba kuko bababaje umutima wanjye binjira mu muryango wanjye nanjye nagombaga kwinjira mu muryango wabo kugira ngo bumve ukuntu bimera kise barimo guhakana nyine barahakana kubera iki barahakana kubera ko ibyo bintu ari bibi kubera ko ibintu navuze ari bibi kuki badasubiza inyuma ngo bumve ko ibyo bamvuzeho ari bibi ariko kuki mwikunda mani kuki mwamwumva abantu bakwiye kudukomeretsa imitima twebwe twebwe tukabitura ngo kudahwana nabo ndabisubiramo umuntu wese uraho mu mujyi wa Kigali uziha kwataka izina yago nzamwataka double kabyerure hano nzakwataka double kandi aho wageze unyataka nanjye niho nzagira niba winjiye mu muryango wanjye nzinjira mu muryango wawe nibiba na ngombwa hagira ibikujyaho niba rero udashaka ko ibyo bintu byose bikubaho nabonye hari uwitwa Scovia urimo kumenyera na Scovia reka muhe gasopo umuntu witwa Scovia baramwogeje nawe ariyogeza reka mbivugira ntabwo akwiye kuza kumbwira amagambo nkoresha kubera ko ejo bundi abonye atangiye kugira abasabuzi atangiye gusara kubera ko atazi ibyo naciyemo none se we azi ibyo naciyemo arabizi
arabizi azibyo naciyemo azibyo nakorewe nabo bana arimo kumbuza kwinjira mu miryango yabo arabizi azibyo bankoreye nabanza ajye gushaka ibyo bankoreye abone kuza kumbwira ngo ni impagarike kwinjira mu miryango kuko abo bantu ninjiye mu miryango yabo nabo binjiye mu muryango wanjye kwa data na mama binjirayo niba bishaka ndabizana umuntu yitata akavuga ko general ngo ibintu basobanura ngo babisobanura nubwo uwo nguwo we ntagafite amagambo mabi yakoresheje se umuntu yazana kugize yumva ko akwiye kwibasira twebwe ngo dufite amagambo ari kuri BNB ntago yakoze ikiganiro avuga ko aba general ngo come on